Nasoje kwiga mbura akazi mba mu buzima bw'ubushomeri nyuma nza guhura n'umumama yego turaganira mubwira ko nabuze akazi aza kumbwira ko afite amahoteli we n'umugabo we bafite amahoteli yego atangira kujya nsohokana muri ya mahoteli ye za Musanze nta nubwo ari Kigali nyuma aza kumbwira ati rero nabonyemo umwanya witegure nzakujyanayo ndangije nyine mbibwira mu rugo ko nabonye akazi urumva ntago bari kubyanga bari bishimiye kubona ko umwana wabo ibyo yize agiye kubikora bigiye kumugirira akamaro turagenda tugerayo turinjira nyine twinjira muri hoteli ubwo umunsi wa kabiri nsubirayo yarambwiye ati wowe genda wegere bariya bakiriya uba ugenda ubimenyereza nta kandi kazi nguhaye genda ubaganirize ngerayo ntago yigeze ambwira ngo urabona ngo uzajya ukora iki we nta kintu na kimwe yigeze ambwira gusa yanyeretse icyumba anyereka n'imyenda ngomba kujya nambara ubundi singera ikindi kintu nkora njye nkajya ngenda nkahagarara nka hariya hejuru wenda umunsi umwe arambwira ati ubwo nyine naragiye njya muri icyo cyumba maze kukijyamo arambwira ati ngwino wigere ndagenda nigera yicaye urumva yicaye ku gitanda yari yagize muri icyo cyumba arambwira ati rero yewe narigeze umwenda ya mbere twatwenda ndigera akajya ambwira ahindukira arareba atera intambwe egera hariya ndebe tambuka ibintu nk'ibyo ndigera maze kwigera nyine arambwira ati kuramo ibyo ngibyo bimanike hariya ni sawa wigere na kariya na biriya ndebe ko bikubereye anangije arambwira ati ba wigera ndaje ndebe ubukuye nyine mba nkuyemo nk'uko wabigenje mbere nk'uko wabikoze mbere ariko nakuye nyine njyewe nariyambuye mu gihe maze kwiyambura arambwira ati noneho yimanike umanure niriya nk'uko yakabikoze mbere nyine nk'uko n'ubundi nabimanuye nkigera kumbi ari kubivuga asohoka muri cya cyumba njyewe ndamanika maze kumanika yandi urumva nambaye ubusa nta ka esime kariho nta nicyo wikanga rero urumva arasohoka njye mugihe ndi kumanura yandi ngo nambare numva umuntu arinjiye ariko sinabyitaho ngira ngo ni wa mugore ugarutse ndakomeza nimanurira imyenda yego numva umuntu arakinze mwifuriza ibihe byiza n'ubundi niba ugikomeje kubana na Dream TV muri story zacu mu buhamya n'izindi gahunda zitandukanye nizere ko mumeze neza cyane kandi inkunga ndi kubasaba nizere ko iri gukomeza kugendeza nabibonye byatangiye kuza subscribe ugikanda kuri video utaranumva story kanda kwako kantu k'umutuku ndashaka ko tugira ibihumbi ijana nibura muri ibi byumweru bibiri nibura ibihumbi ijana biraba ari ibyo dukomeze kugenda ibintu bimera neza cyane ago by the name Rugamba as usual wongu y'u Rwanda ninge mugiye kuba muri kumwe niba uri hano i Kigali it's okay mu ntara nta kibazo no mu ntara ya gatandatu ubwo ndavuga diaspora ni ukuri mwese ibitekerezo byanyu ndabishaka hasi muri comment kugira ngo ibintu birusheho kugenda bimera neza cyane kandi niba ufite ubuhamya wumva bwisa n'umutima wumva bwafasha abadukurikira twandikire kuri nimero ubona aho ngaho niba ufite impano kabisa wumva kuko agaragariza abanyarwanda n'abandi bari hirya no hino nabwo twandikire it's okay tuzakwakirana yombi cyane kabisa hari umwana w'umukobwa mwiza abantu bitonda buriya naje sinzi impamvu naje gusanga ari bo bahura n'ibibazo ku isi umwana w'umukobwa yampamagaye ambwira ati umubona yize ibintu by'amahoteli n'ubukerarugendo ariko ati ibyo nahuriyemo nabyo akazi ko muri ino minsi ni hatari niwe tugiye kuba tuganira hanyuma reka mbaye nikaze uraho ariko witekereza kuregerageza wumve ko biriya ari ibintu bisanzwe bibaho rwose kandi birangira ibihe byiza bikongera bikaza si byo kandi ukomere rwose buriya iyo umuntu yakugiriye nabi nibwo wiga kumenya uko ejo bizagenda neza
Yego. Cha wambaye neza. Murakoze cyane. Kamera ma nari nimo mbwira abantu ngo yambaye neza harije babagira ngo ndikubeshya araza guhera hasi ku nzara mbona zimeze fresh kudukwetu tukutu afite namaguru meza. Tamaguru meza. Nubwo ni gihambere bikubwiye. Oya. Uraseka neza. Nureba ndaje twiganirire useka rwose nabona gutekereza kuri bera ibintu byakubaye ngabona bisa n'ibyagungabanyije ariko ndagerageza ngo ushyire mu kamudu twiganirire. Yego. Ako gakanzu ni made in Rwanda. Yego naka made in. Ndabona kameze nk'akinure. Yego. Ako se ugufite ababeri manini wakambara bigakunda. Byaterwa n'umutayero ukuntu yagupimye. Hari agakanzu nabonye bajya bambika umutayeri ari arabanza akanywa inzoga akanywa kuri primus agiye gupima agendeye kuri taye nziza ewa ni kanzu urabonye yasohora amaze kunywa kuri primus ni igitangaza hanyuma rero makuru ni meza cyane kuri dukomeze twiganira uruseka we nubwo bira bintu bya bikomeye sibyo nyine ntabwo biba byoroshye ariko umuntu ari yakiriye yego ubumva wari yakiriye kabisa yego ariko gushaka kutuzimenya bizakugora noneho kongera kwizera umuntu ugiye kugutuza. Nyine kwizera umuntu biragoye bisaba ko agukina nawe umukina. Ni ugukinana. Yego. Uri umukobwa, umugore, uri umudivorusa, harabonumvise bita abafiyemere bano bakobwa barabyaye. Uri mu kiki cyiciro kugira ngo abantu badukurikiye bamenye umuntu turi kuganira. Nge ntabwo ndo umukobwa. Umukobwa uramuzi. Nge ndo umwari umukobwa ni wawundi uba wararenze ya myaka n'abahungu njye mbumva ngo batakiri abasore nawe uri umuhungu njyewe sinjye simbi njye ndi umugabo ashaka nta mpeta wabonyeze mba nayisize ariko naje nihuta kubera ikiganiro ngo uri umwari nge ndi umwari ndi inkumi ndi urubyiruko ntabwo ndagera mu cyiciro cy'abakobwa yego yego ufite fiance cyangwa oya Nafite. Nana kope. Oya. Urabengana. Urabengana. Ntabwo mbizi. Okay. Wasanga abako approaching aribo batazi ukuntu bimeze. Hanyuma rero dukubite tubangura rwose wanyandikiye umbwira uti rugamba rumwe mu bantu nabonye babasha kuganiriza abantu bafite ibintu biremereye ndikiriza nti yego nti karame bambe rwose reka nzi twiganire nta kibazo. Wize harya ibijyanye n'amahoteli n'ubukerarugendo? Yego nize culinary art. Culinary art ni ibijyanye n'igikoni. Gusa n'ibindi nubwo wenda nahisemo ibya culinary art n'ibindi turabyiga. Urateka kuko inkoko ikaba yaba nka dendo. Nawe bakumbagiye batambwiye ko ari wowe. Ni ukunga narabonye ukanshyiramo. Sana. Mpaye nka rero mpaye ntinye. Hanyuma uti nyuma yo kwiga ibyo bintu ntangira urugendo rwo gushaka ku mafaranga y'ibyo nize mba mpuye n'umugore ku meza bigenda bite dutangirire nyine nasoje kwiga mbura akazi mba mu buzima bw'ubushomeri nyuma nza guhura n'umumama yego turaganira mubwira ko nabuze akazi aza kumbwira ko afite amahoteli we n'umugabo we bafite amahoteli yego atangira kujya nsohokana muri ya mahoteli ye za Musanze. Nta nubwo ari i Kigali. Oya. Ni Musanze. Akaza agatwara mu modoka ye tukagenda twarajyanaga ndumva yaranjyanyeyo nk'inshuro eshatu ubwo yari abanje kubaza ibyo wize yego mwerekana seritifika nyine yego turasohokana akazajya nsohokana nyine arambwira ngo azanshakiramo akazi agukuri ni habwa mbere kujyana i Musanze yakubwiraga ko akujyanye he yakwaporocinze ate bwa mbere amvane n'ahangaha urumva ngende namubwiye ko nta kazi mfite wambwira ko afite amahoteli ashaka azanshakiramo umwanya nyuma nyine arambwira ati ngwino nkujyaneyo ujye ureba uko dukora nibiba ngombwa ko ubona mu mwanya nzakujyana ariko wabanje no kureba aho hantu ugiye kujya gukora nyine njye numva ko mbereye umwana mwiza kandi amprise umubyeyi w'umumama uba wumva ko atapfa kugushora mu kintu kibi tukazajya tujyana uhita uvuga ati umuntu ugiye kunkura hano akanjyana i Musanze ntabwo yaba ari umuntu mubi
Yana uno kuga transporoke. Ni modo akanshira mu modoka ya Empress. Yaritwaraga? Yaritwaraga. Eh, wahise uvuga ati umugore ararenze. Nyine no munyamafaranga. Turagenda nyine ndumva twaragiye yo nk'ishure eshatu. Kuri aho kuri izo hoteli? Kuri izo hoteli ziwe. Mwajyaga kuri imwe cyangwa rafite nyinshi zitandukanye yakugira kuri nyinshi zitandukanye. Yanjyanye kuri imwe. Yego. Yanjyanye kuri imwe muri izo nshuro eshatu zose yanjyanaga kuri imwe. So ariko nyuma tukongera tukagaruka. Nyuma aza kumbwira ati rero nabonyemo umwanya witegure nzakujyanayo. Ndangije nyine mbibwira mu rugo ko nabonye akazi. Urumva ntago bari kubyanga bari bishimiye kubona ku mwana wabo ibyo yize agiye kubikora abigiye kumugirira akamaro. Turagenda tugerayo turinjira nyine twinjira muri hoteli arankomezanya nyine dusa n'abazamuka agenda nyereka icyumba ngomba kuzajya mba. Murumva njyewe ntago nari guhita nkora uwo munsi kandi aribwo ngihagera. Ariko wenda dusubiye inyuma gato niba nabyumvise neza abantu bakibaza umuntu wagukura agaha mugakora urugendo mukagenda mukagira Musanze ubundi Musanze ni kure nubwo atari kure cyane wenda nubwo yakoreshaga imodoka ye inshuro ya mbere abanza ukatubwira kuri bugire ku ya gatatu ya mbere mugenda byagenze gute eske haragusohokanya ya mbere nyine twaragiye arangezayo anzengurutse iyo hoteli anyereka mu byumba mu makwizine nyina arantembereza habera inama baranyakira barangurira ibyo kurya urumva business niye yaranyakira yarikoreraga ndarya ndanywa twasoza nyine mu gihe cyo gutaha kigeza kongera akangarura nta kantu na gato kabaye nta kindi kintu ambwiye. Ariko ku nshuro ya kabiri anjyanayo twaragiye tugezeyo nyine nabwo dusa n'abatembera dusanga hariyo abakiriya nyine urabona hoteli ibifite resitora na bar hakabamo housekeeping hakabamo cuisine hakabamo habera inama muri sale bimwe bita masale. Urumva rero aho hantu muri resitora na bar habaga hari abakiriya benshi. Yego. Ubwo umunsi wa kabiri nsubirayo yarambwiye ati wowe genda wegere bariya bakiriya uba ugenda ubimenyereza nta kandi kazi nguhaye genda ubaganirize. Hanyine harimo abakiriya b'igitsina gabo b'abagabo abakuze n'abakiri batoya bari kunywa inzoga ngiye nkagenda nkicarana nabo nkaganira nabo. Ubwo yari yabigusabye niwe wabaga uri ku yabaga yabinsabye akambwiye ati wowe genda ni ukugira ngo ejo nuza gukora abakiriya bazabe bakuze. Bivuze ngo niba mbyumva neza tekinike yo kugutwara Musanze inshuro ya mbere ya kabiri ya gatatu kwari ukugira ngo aba bakiriya bari pamanenti bakunda kuhaza nanjye ubwanjye bamenyere ku buryo ejo cyangwa ejo bundi ninjya kuhakora batazavuge se uyu mwana nuwa hehe mwamukuye hehe. Ibintu nk'ibyo nyine ukabona wenda niba aribwo bwamengiye kuhakora ntibashake ko mbakira kuko batamenyereye. Urumva muri hoteli haba hari abakozi bahamaze igihe. So rero ni muri ubwo buryo yabikozemo. Umunsi wa kabiri niko byagenze nkajya ngenda nkabaganiriza nyine nkabicara iruhande n'umunsi wa gatatu niko byagenze. Rero tuza kugaruka nyuma y'umunsi wa gatatu hashize nk'iminsi ibiri arambwira ati rero nakuboneye akazi. Niko guhita rero nanjye mbibwira mu rugo ndababwira nti rero njyewe nabonye akazi i Musanze muri hoteli. Nyine mbabwira n'uwakandangiye baravuga ati buriya ubwo ari umumama nta kibazo. Nibwo rero nafashe umwanzuro nyine nditegura nawe ndamubwira nti nta kibazo noneho twagenda. Umuntu yakibaza muri hoteli buriya ahantu abantu benshi badatinya gukora hari ubwo wari warigeze ukoraho nk'akazi ko mu tubari cyangwa muri hoteli na rimwe? Oya nibwo nari nkisoza kwiga nibwo rero kiva mu bintu by'amasomo. Muri icyo gihe rero wari utubwiye ko
mukugirayo akiraga gutya aticara hari yasha uganire n'abakiriya harimo n'abagabo benshi buri aba barabagabo nitwe ngo dukunda kujya kunywa ari amayoga abayandagaye hari amoto bari hirya no hino iyo abagabo bice hafi ibyo bigabuse wabonaga imyitwarire yihe wenda bimibandire mwice byabaga bimeze gute byose urumva ubundi ahantu nka hariya abantu baba bafite karakteri zitandukanye noneho nawe ubwawe ugiye kuhakora ntabwo ubuze ibyo abantu ugiye guhura nabo aba ari bo noneho bitewe n'ukuntu nawe warubayeho hari igihe nyine ugera ahantu nk'aho ngaho ukabona ibintu abantu usanzeyo nuko wabitekerezaga ntaho bihuriye ariko nyine kuko ubushaka akazi uravuga ati uko byagenda kose bizagenda biza reka nkore reka nshinyirize reka nshinyirize ntago byabaga ari byiza urumva gufata umwana w'umukobwa nkanjye ukanjyana muri abo bagabo bakuze banywa inzoga urumva ibyo ari byo byose ntago biba ari byiza nyine uko wabitekereza ubusanzwe se usonga akayoga ubusanzwe akayoga ubusanzwe usoma oya nta nzoga ubwo icyo gihe wabigenza gute kwicara iruhande rw'ibi nange kuvuga ngo ibigabo sori mwabapatero mwe mwabakiriya b'abandi mwe kwicara iruhande rw'umugabo nyine bafite n'inda nini zigera nk'iriya bari kunywa byeri barya n'amakoko yabo n'amaguru hafi aho nyine ububangamiwe biranakuje na pe ariko nyine ubundi bavuga ko umukiriya ari umwami iyo wamaze kwishyura mu mayindi y'akazi ugura iyo wamaze noneho bitewe n'ukuntu ubushomeri buryana wamaze kwishyiramo ko wabonye akazi akenshi imbogamizi uhuriramo uva nyine ziba zirimo urazihangana cyane cyane ko twebwe nkanjye wabyize twebwe ku ishuri batubwiraga ati ubundi iyo umukiriya akurakariye uramusekera yego kuko umukiriya ari umwami yagucira mu maso nturakare ukamwereka ko ntacyo bikubwiye kugira ngo utica clientele y'abandi business y'abandi kandi nawe ubwawe ahandi uzajya batazavuga ati uyu mukobwa yagize gutya akora hanaha abakiriya babacitseho kubera imyitwarire ye mibi none urabona twebwe twamuha akazi icyo gihe rero iyo bigenze gutyo n'ubundi bimwe uba warize nta kintu biba bikumariye bisaba rero gushinyiriza ukihangana ugatuza yego ya rero nanjye ni muri ubwo buryo nubwo bitari byoroshye mu munsi wa mbere n'uwa kabiri mpura nabo n'uwa gatatu ntabwo byari binyoroheye ariko nyine naragiye nkagerageza kubereka ko turi kumwe nubwo byari bimbangamiye nkisanisha nabo ntago wenda izo nzoga nazinyweye urumva noneho abakiriya nk'abo ngabo babona umwana w'umukobwa ukiri mutoya abasanze noneho aho hantu bagerageza buryo ki kuko uba ukiri na mushyashya babona nyine ukiri mushyashya mu kazi bagerageza buryo ki niba bari kunywa inzoga ukabwira nta nzoga nywa ntago bagupushinga ngo baguhatirize oya ufata baguha icyo ushaka wowe kuko buriya nyine hari ntago yahita guforosa direct ari bwo akikubona yego hanyuma uwo mugore wabonaga ari muntu ki se wabonaga ari hari abagore baba bari aho bafite ayo mamodoka bafite ibintu byose ariko ukabona hari ukuntu bafite utuntu tw'imyitwarire imbere y'abagabo cyangwa se gute umugabo se wigeze amukwereka nibura nko ku nshuro ya mbere wayakubwira ko uzakwereka akazi umugabo we nawe nigeze mbona yaragiye kugera kugeza kuri hoteli gusa atangira kukwinjizamo kunywa no kurya nta bindi bintu gusa nabonaga njyewe nabonaga ari umwana mwiza twaraganiraga nta kibazo nyine mbona ari umwana mwiza mbona nyine namfitiye n'impuhwe amutangiye kubona ari nka mama wawe nyine hari ukuntu ababyeyi b'abamama nyine bitewe n'ukuntu nyine mu mama buriya mama niwe ubuze agaciro k'umwana rero baba bafite n'amarangamutima utamenya nawe disi akagukurura uvuga ati nguye ku mubyeyi nyine uba ubona nyine ari nyine umufata nk'umubyeyi wampurise umuntu uba ukugiriye icyo kizere cyo kuvuga noneho reka mujyane muri bizinesi yanjye yego uba wumva uwo muntu ari inyamibwa ya ni uko nguko nyine twajyanye uragiye rero uba umaze kwinjira muri sipiriti y'umuntu ugiye gukora akazi
Yego. Ku munsi wo gukora akazi nahe magambo yakubwira urumva bwa mbere yakutwaye wagezeyo abakweretse wicara ukurya ukusoka nta kindi kintu yakubwiye nta kindi yakubwiye ati ubwo ati banze umenyere ku munsi w'akazi uwo munsi wari umeze ute uwo munsi rero njyewe nari nishimye kuko nabonye akazi kandi nawe nabonaga nta kibazo afite urumva nyine twaragiye tugerayo anjyana mu cyumba ngomba ngiye kujya mbamo ndaramo kuri ya hoteli urumva nta famiye nari mfite nta bantu benshi nzi yo mu ntara niba dufite na famiye simbizi na famiye zahonze urumva ngiye rero nagombaga gukora mbamo kazi we rero yari yagize te nubundi yari yangiriye icyo kizere ahitamo ko ngomba kuzajya nkora mbaho ngaho ugomba kubuza muri ba bakozi baba mu imbere bakora nyine baba mu kazi ibyangombwa byose bya hoteli ari bo bifata yego turagenda tugeze yanyereka icyo cyumba anyereka imyenda ngomba kuzajya nambara yego imyenda iri nko mu moko nk'abiri turagenda ariko njyewe muri uko kugira muri uko kuba maho ngaho nta kandi urumva njye nagenzi ko ngiye nko gukora muri serivisi muri housekeeping mu mashambure nyine nkajya nkoramo amasuku cyangwa nkasasa cyangwa se muri cuisine ariko ngerayo ntago yigeze ambwira ngo urabona ngo uzajya ukora iki cyangwa ngo tukwereke department ugomba kubamo ugomba gukorera cyangwa ngo tukwereke ibitabo ubundi hari uko nabonye niba uzajya housekeeping ugatwenda bigenda bityo imfunguzo n'izi byumba n'ibindi nk'ibi abararo agomba kujya bafata gutya na gutya ukabandika ibintu ugatanga raporo ibintu nk'ibyo we nta kintu na kimwe yigeze ambwira gusa yanyeretse icyumba anyereka n'imyenda ngomba kujya nambara ubundi singera ikindi kintu nkora ngiye nkajya ngenda nkahagarara nka hariya hejuru wenda abakiriya bari hasi ngiye nkajya ndeba ibiri kuberamo hasi ariko ntari gukora namara kubareba nkisubirira muri cya cyumba igihe cyo kurya cyagera nkajya kurya ariko singera kandi kazi nkora nta kandi kazi bigeze bamo ubwo umunsi umwe arambwira ati ngwino ujye kwigera iriya myenda imyenda kubwiye ugomba kuzambura muri ako kazi yari hari n'inkweto muri icyo cyumba yego cyari cyumba ubona kimeze gute se cyari cyumba ugereranyije n'ibyo wabonye urumva ugereye ubwa mbere urumva icyo cyumba yabanje kugutembereza utubwiye ko yabanje kugutembereza kwereka aho ibyumba by'abaharara sare akwereka muri cuisine n'ahandi nk'aho aza no kukwereka ku cyumba cy'abakozi cyari cyumba se ubona giteye nk'ibindi cyangwa cyari cyumba icyo cyumba rero nta nubwo cyari kiri hamwe n'ibindi byumba cyari kiri ukwacyo yego cyari icyumba kiri ukwacyo ubona nyine ari nk'icyumba gifite ikindi kintu gikorerwamo kitari icy'abakiriya cyangwa se icy'abakozi kuko nta nubwo cyari cyegeranye n'icy'abakozi n'ibindi byumba by'abakozi bahaba kuhagera hari urugendo rungana iki warahageraga byoroshye n'icyo waheragaho cyangwa cyari kiri kure yacyo hari hitaruye urumva icyumba abandi bakozi kitegereye ibyumba by'abakozi nticyegera ibyumba by'abakiriya urumva gifite urumva cyabaga ari nk'icyumba gifite irindi banga gifite ibanga gihishe yego ntabwo rero cyagombaga kwegera ibyo byumba byose cyari icyumba kiri ukwacyo mbona nyine wagira ngo ni ahantu hari kave ariko ntago cyari cyegereye ibindi byumba cyangwa se ngo cyegere ahantu hahurira abakiriya hashobora kuba hatangirwa serivisi ntago cyari icyumba kiri ukwacyo yego ubwo nyine naragiye njya muri icyo cyumba maze kukijyamo arambwira ati ngwino wigere ndagenda nigera yicaye urumva yicaye ku gitanda yari yagize muri icyo cyumba arambwira ati rero igere iyi myenda turebe urumva yafashe umuguru wa mbere niba mbyumva neza ubwo harimo imyenda wagombaga kujya hajya kujya nyine nagombaga kujya nambara twende bagira bambara mu kazi hari imyenda yo mu kazi twakita nka uniform abakwiziniye bagira iyabo buri ntuzenya yayo igira imyenda buri departement yo ugomba kugira ibyambara bagira imyenda bambara ubwo rero njyewe yarambwiye ati
hano hari imyenda ugomba kujya wambara ariko ntago yasaga n'imyenda y'abandi bakoze cyamaye muri cyacyumba yego nta nubwo wari umwenda wanditse ngo hakorerwa hiki nyine wabonaga rutwenda dusanzwe yego turaho nga tugufi dukabutura tubikini tuntu tudukanzu tugufi nyine ubona nta nyine yari imyenda wakambara ugiye wenda se tuvuge nko mu kabyiniro ehe wenda kugira ngo bikurura abo bakiriya yego atari imyenda wavuga ngo ni uniforme y'akazi yego ubwo nyine ndarimanitse muri icyo cyumba yari imanitse kuri porte manto hari n'inkweto zagikobwa hari z'abakobwa n'izingi z'inyine z'abahungu urabizi abakobwa basigaye bambara izo babonye zose imyenda mwayitumazeho n'amapantaro yacu tugiyemo yambara aya njye uzajya nambara akagutiya rwose nigendere tuzagutiza urumva ubwo nyine cyabaye n'iki yarambwiye ati igere urumva rero nk'umubyeyi w'umumama amprise nkanjye wabaye muri sosiyete y'abanyeshuri ntabwo kuba nakwambura ubusa imbere y'umumama ari ikintu cya Nelisoni ngo nambare umwenda twese twogeraga muri hanze hanze noneho nk'umuntu w'umumama umufata nk'umumama wawe ntacyo uba ufite kinini wamuhisha kandi ntabwo ari ibintu biba birenze ubwo ikintu cyabaye ni iki njyewe narigeze umwenda ya mbere twatwenda ndigera akajya mbwira ahindukira arareba atera intambwe igera hariya ndebe tambuka ibintu nk'ibyo noneho arambwira ati maze kuyigera n'inkweto ndigera arambwira ati oke ngaho ikuremo uyimanike hariya kuri porte manto uhite wongera wigereye yindi uwo wigeraga yarakubwiye ati modalize tambuka ndebe nyine akareba ikubereye niba biri kuri size yawe niba abona biza biri kuvamo ibintu nk'ibyo utwenda twa mbere utumanuye porte manto udukubisemo karaga kanzu karaga kabutura n'agapira yari amasengeri bwari bwoko ki karaga kabutura kagufi gafite deshire hano nyine hano kwitako njya nubona ari kigali muratwambara gafite deshire n'agasengero urabona aka kenda nambaye ku mugafaro kuruka dizayininze hari udusengeri rero tugera hano tudoze nk'uko aka kameze mwambara duhita tuzirika amabere tugarukira nka hano ariko ku buryo inda n'umukondo biba biri hanze yego ndabyigera maze kubyigera nambara n'inkweto nyine ngenda nigera akareba yabona bitajyanye akambwira mbari iyi gutyo nyine kugeza ubwo ndumva yarashaka nko kudizayiningira ko njyanisha yego birangiye arambwira ati rero kuramo wigere n'iriya ubwo hari hamanitse indi nyine urumva nk'umuntu wari uje mu kazi ibyo ari byo byose nawe wabaye umunyeshuri ntabwo baguhaga umugore umwe w'iniforume oya rwose igihe naranayibaga mwe mumbona n'ibyo iniforume mu nyumba rwose ariko twese umuntu wize wese uretse ko barayinyibaga by the way batagira ngo n'ibyo iniforume kubera nibaga ahubwo narazaga ngasanga ngo yanditse bayitwaye nyine n'imyenda isanzwe buriya mu gipangu barayi nanjye ngahita ntwara iyundi rwose nareba kubwira umusaza buri gihe ngo iniforume urumva rero niba ku ishuri utarambaraga umugore umwe ntabwo umwenda usanzwe wambara umugore umwe amprise noneho nk'umuntu ugiye mu kazi bari kugera imyenda ntabwo wajya uhora mu kenda kamwe uba ugomba guhindura arambwira ati rero wowe kuramo utwa mbere se abantu badukurikiye bari guhita bibaza ati uyu mwana ko numva yari yayobowe yayobowe ubutungo utwa mbere wadushyizemo usanze nako gakabutura nako kantu kagasengerika kuzitse nk'ugiye kugira umansura by the way nta nubwo urabwirwa ngo uzakora iki utwenda twa mbere ntiwigeze umubaza ati ese mabuja akazi ugiye kuma n'iyi myambarire ko mbona ari kashama ari kabutindi bimeze bite oya njyewe natekerezaga ko nyine nimara kuyigera uri bumenye amakuru aribwo ari buhita mbwira ati noneho wowe ugiye kujya ukora muri
ibingibi kubera wambaye urike aho nanjye aho nanjye ndabyumva ariko ne bari kunchika kuko umuntu ahita yibaza ati umuntu agukubisa gasokuri kikambere urakambaye agukubisa gakweto kagahotaro cyangwa se gakweto kaka Santiago numvise ariko muzita cyangwa kaka hari hari zitwa rihana hari zitwa Fenty niba nibuka neza kera nanjye ibintu by'imide narimbize urakambaye ubonye ibintu nibiri kujyana ubonye biri ni impenure no busa no mubaje abantu bari witebaza ati nawe menya umenya wari washize wabishanse ya naga aruko bishaka ahubwo ni ibintu umuntu abatamenyereye yego uravuze ati rikambanze ndebe wenda niba ni ngewe urumva niba ugiye nyine ndi gutanga urugero ku munyeshuri ugiye ku ishuri nyine ikigo ugiye kwigahura kizi pe ariko niba ugiye wenda muri senior 1 hari senior 1 A hari B hari na C wowe baguha ntuzenya yandye yanditseho bikoresho by'ishuri ariko n'ubuzingu ziga muri class cyakoze yego ugapfa kubijyana gusa ukagura buri kimwe cyose bakagutuma umuhoro ukibaza se ngiye kujya nema masa cyose n'isuka ni na bya bindi bakupa kopi ubundi bantu misuka bwa mbere nibazaga mwo kabiri ko guhinga byananiye hano Nani se wabiguze uzi kuzahinga mfa kuyitwara da rakrete se wenda rakrete ho wakoropa no muri dorotwara cyangwa na class urumva rero ugura uniform ukagura ibikoresho ariko wagera ugasanga barakubwiye ngo uziga muri B ntago uziga muri A so nanjye rero narigeraga nk'umuntu nimara kwigera iyo myenda bari buhite bambwira ngo uzakora ibi yego ndero ni muri ubwo buryo nagiye kwigeramo urumva ubwo bwenge ntabwo nari mfite bwo kubaza ese kuri kungera imyenda nzakora he nzakora iki njye icyo nari nkennye cyarakaze kandi numvaga ko ibyo muri hoteli byose nabyize aho bari bunjyane hose uriya miniya cyutari warize no gusambana gusambana ntabwo babyiga ntabwo muri class babyiga cyo cyeka shaka ntuzi gusambana ngo babyiga kubi mwarimu akavuga ngo jya usambana mwarimu wawe wowe warabyize njye hari izi ko nasambana ubwo nari kwiriga mbyiga ntabwo wabyiga kariya akaba ari akageze barabyigije aya abantu ngo barasambana yego nakarakanyuze ariko mva ariko se utwo twene niba twambaraga ngo ubone ko hari n'ubundi duhuriye n'ibintu by'uburayi none se ubungubu ko nambaye gutya naje gusambana ako disi wambaye neza cyangwa ko iyo ndi mu rugo niyambarira utwo tuntu tw'udukabutura mba ngiye gusambana hasambuganira ubona mu rusho kubona wari wiyambariye gutya akagira ngo nyine ngiye muri boite cyangwa se hari ahandi hantu hari ibindi ngiye gukora hari wiyambariye akamedi ni rwanda ibintu ari amahoro katanahenze mwakambitse abagore banyu burya mwabagabo mwibuka aya ndumva ndigera maze kwigera nyine arambwira ati kuramo ibyo ngibyo bimanike hariya ni sawa wigere na kariya na biriya ndebe ko bikubereye anangije arambwira ati ba wigera ndaje ndebe ubukuye nyine mba nkuyemo nkuko wabigenje mbere nkuko wabikoze mbere nkuko nabikoze mbere ariko nakuye nyine ngewe nariyambuye mu gihe maze kwiyambura arambwira ati noneho yimanike umanure niriya nkuko yakabikoze mbere nyine nkuko n'ubundi nabimanuye nkigera kumbi ari kubivuga asohoka muri cya cyumba ngewe ndamanika maze kumanika yahinda urumva nambaye ubusa nakayesime kariho nta nicyo wikanga urumva usibye nyine twa twenda bita andawe twindani wenda nitwanditse ariko biriya ni ibintu bisanzwe tutagaragara neza biterwa n'isuku yatwo iyo mbonye twanditse hari umubona rwose tureba nabi ya dufite isuku nari ibintu natwiza ya dizayina yatwo mbona nta kigenda ya dizayina ni nziza mbona irebana nta mpuyi irebana aya umuntu agiye kutwanika yatwanika nk'ahantu kuri iyo ngiyo wanika hano ku mugozi izuba rigacana kuri wose babireba none se ninde utabizi neza si imyenda isanzwe nk'iyo ntabwo isanzwe idasanzwe nta ruganda rwayikora shagiye rwose
ni hatari yego ubundi bano banka turi umuntu yakadufuze yamara kudufira katwani kantu bakadukumba tukakumuka bakadukubita ipasi nagaribyiza yego twa dufite mikorobe nyinshi ari amazi nago buzi mpamvu na hari ahantu bawanditse mwuka waho nago bibari fresh yego ubwo ari kubivuga sohoka wa mugore arasohoka ngiye mugiye ndi kumanura ya indi ngo nambare numva umuntu arinje ariko sinabyitaho ngira ngo ni wa mugore ugarutse urakomeza urihindurira wimanura ndakomeza nimanurira imyenda yego numva umuntu arakinze mugiye ngiye ndi kumanura imyenda mpindukiye gutya ndebe kari wa mama muje nyine nubundi nge nahindukiye ngiye guhita nigera ya yindi narinzi kariwe mukureba mbona no mugabo winjiye rwasaba hizi twataramye uti uvuga ngo umumeri yagusize mu cyumba uti mukozi wanje mukobwa nabengutse nkumva ngiye kugwa akazi cyo ningira mu cyumba uhindura imyenda wiyigere ndebe ko birahura n'akazi maze iminsi itatu ngutoza yego bwara barasotse ubona nje umuntu utaruzi utari mwigize munavugana utarufi mu rwego rwose nta naza ahubwo ari bwo bwa mbere mubonye ariko yibura rumwe muri bya bikiriya by'ibigabo yakubwira gati cyo rumenyereza oya urumva nubwo bwa mbere nagiye kureba abakiriya abakiriya babari benshi ntago bose ubitaho nange handi kukugora ntago wafata amasomo ntago wabafata mu mutwe bose none ahantu burya gufata umuntu mu mutwe wamwakiriye inshuro ushobora wenda ahantu maze nk'icyumweru cyangwa bibiri yego urumva njyewe rero na iminsi itatu ntabwo yabihagije ngo ube wamenye umuntu cyangwa amufashe mu mutwe urumva noneho abantu baba bameze gutya kenshi nta nubwo biba bikunze kuba wenda tuvuge ngo biri kuba ngo ku manywa burareba ntabwo abantu baba bari aho ngaho wabafata ngo byagorane ubusa uwakujyana mu isoko ngewe hari abantu banangira ngo rwama ngo turazi cyangwa abona disi akagenda amwirengagije gutanga sinibuka neza ntabwo nyine rero buriya akabari utubara kenshi ahantu utamenyera urahagera ukabona ni nko mu isoko kuko uba utabimenyereye n'abo bantu ntabwo uba ubamenyereye icyabaye niki rero njyewe nkimara guhindukira nkabona ni umugabo nahise nikanga urumva nasanze nambaye ubusa nta gahunda twahanye simuzi noneho n'uwo nari niteze cyangwa nari ntegereje ntabwo ari we winjiye nyine nahise numva nahise mera ese navuga nahise n'ubwenge urabona kwa kundi ugira ubwoba ntubasha kuvuza induru ntubashe kubuja ntunyeganyege ukamera nk'igiti ubwenge buba bwagiye ahandi hantu yala ndi kukureba disi uhagaze ubwo nyine nanjye nahise mera nk'igiti ndikanga ndahagarara nta kuvuga ntacyo umva nyine ntabwo byari byoroshye yo urahagaze hanyuma rero umuntu urufunguzo yaruvuniyemo utwenda ubwo wari ukidufite mu ntoki se wahise uturekura wahise utu byagenze ute mva imyenda nahise nyita hasi ahubwo hasi habe no kuhishahisha ngo ugatereka hasi ku makara ubwo bwenge ntabwo uba ufite uba wumva ijuru uri kugwiriye mbese uba wumva ubuzima bwawe burangiye rero ntabwo uba ufite ubwenge bwo kuvuga ngo reka nipfuke niba natekereza wenda ni umuntu uri mu cyumba kumwe buriya hari ukuntu ngiye nigeze ukorera muri hoteli ahantu nkaturugi nibeshye icyumba cyanjye mbona ngo hejuru y'abantu rwose mvuga tegisikize rwose ndayobye nabo barabibona ko nari nahabye nsubira inyuma nongera ngiye kuba urwugi rwabo niba natekereje tuwasanga ari umuntu uhabye nase urumva wowe iyo uyobye nyine urumva wahise nsubirayo wisobanura avuga ati mumbabarire ndayobye yego uwe rero ntabwo ntabwo ibyo bintu yabikoze yego yarakomeje arandeba amperisa noneho wari wumvishe umuntu avunira mu rugi n'urufunguzo ubwo se wari gutekereza ko uwo muntu yayobye ari kukureba gutya akayoba akinga noneho ari kukureba gutya nk'aho we yaje abyiteguye atanakuraho ijisho ari kukureba gutya nyine tu
nk'udafite nyine nk'umuntu mwari mufitanye gahunda cyangwa wari ukwiteguye ariko utamwiteguye yo ngaye nguko ni ibintu numvise ukibimbwira uko story imeze ntago nari nzi ko ari ndende bigeze hano kugera aha ariko umuntu ashobora kwibaza abaraje afunguzo yaravuniyemo uri gutegereza wa mugore mabuja wawe ugiye kukubera umutegetsi kwagaruka wapi icyakwitiyeho ubu nikize aravuze ati mugabo kunsanza ukabukinze byagenze bitungo urumva nge nta kintu na nyine ubwenge bwanjye bwahise bumera nk'ubutakaye ariko we aramfata ntago yamfashe amutaza yahise kwegera yaranyegereye aramfata nambaye kwa kundi anyicaza kuri cya gitanda yego nyine ngira ubwoba tavuge se mvuze induru ese niruke ariko nyine nkabona ntago byanyorohera yego ubwo icyabaye narica yarambwira ati nge ntago nje kurwana nawe cyari kigabo ariko cyari igisoro cyanganaga yari umugabo ubona unakuze yego ati sinje kurwana nawe uh-huh. ati hari iminsi nigeze kukubona igera muri tatu yikurikiranye uzi ko umuntu ashobora kuba yarakwigaga yego yaranyigaga ibyo ari byo byose arambwira ati nge muri iminsi nakubonye naragukunze ariko mbura uburyo ki nakuvugisha nabonaga utari mu kazi nk'abandi bakozi ngo mvuge ngo nuza kunseriva ndakuvugisha nukora mu mashambure ngo mvuge ngo nuza gusasa ndakuvugisha ati urumva njyewe nta yandi mahitamo nari mfite nagombaga gukora gutya kugira ngo nkubone n'ubu buryo naciyemo n'izi nzira nanyuzemo kugira ngo njyewe mbashe kukubona ati rero njyewe naragukunze yamaye wa mugabo yego arambwira ati njyewe ntago nje kugufata ku ngufu naragukunze ndabikubwiye njyewe ndaje ngo twumvikane tudiringe tudiringe mbikore ku neza nawe bikurimo nubyanga ndabikora ku nabi kandi nta n'uri bugutabare umenye ko nta bundi buhungiro ufite ni ibintu nta yandi mahitamo ufite urahitamo ko twumvikana cyangwa se uhitemo nkayibona neza cyangwa se uhitemo mbikore ku nabi turicaye ndikurira nyine nabaye uri kubona ko akundi bumeze nk'akagoryi wabaye inzanga wazengereye wabaye inzanga ubwo ndangije ndamubwira ntese wambabariye arambwira ati imbabazi ndi bukugirire ni uko uri buhitemo ukabikora ku neza nta bintu by'imbaraga bijemo nta n'iki numbyanga ubwo nanjye ndakoresha izindi mbaraga ndiyeranje ndamwigisha ndavuge se umuntu ukunda wa niba warankunze koko ubu nibwo buryo bwo kubimbwira cyangwa se umuntu ukunda ntabwo umwifuriza ko hari ikibi cyamubaho cyangwa ko wowe umugirira nabi arambwira ati njyewe icyo nshaka ntabwo ari urukundo ngo nzakugira umugore ahita kwerurira sinzakugira umugore icyo nshaka ni icyo nakubwiye ubundi nshimishe birangire nkureke nubyanga njyewe ndashyiraho imbaraga umva nyine icyo gihe umuntu akubwiye gutyo uhita wumva imitima ikubanye nyinshi ikintu cyabaye ni iki naramubwiye navuze nti rero reka nkubwire njyewe ndakwinginze niba wanze kumbabarira
nta yandi mahitamo ntago nge ndi bubyemere arambira ate se utekereza ko kuba ndi hano nakabaye hari ibindi bintu nakabaye ndi mu tundi tuzi ndi gukora binanyinjiriza ampaye agaciro amwiye gutyo nahise mbura ikintu kintu ndenza ndambwa ese reka nemere ko ibyo bintu wabikora nanjye nanabikora wenda nkakureka ese uranyizeye wese umukanyisha bya bindi byasi tuvuga ati nitubona nani ese uranyizeye nge ntago nkwizeye ese unyanduje cyangwa se ubaye uri muzima ngiye nkakwanduza ati iki arenze nyine yahise nawe amera nk'umuntu ukangutse yarakibutse aravuga ati byaba ari byo yahise amera nk'umuntu ukangutse ndamubwira nti ngewe nshobora kuba nanze kuryamana nawe ariko ntubizi neza ko hari abantu tutaryamanye utangiye kumutera ubwoba wihagarara ubwiwe n'iki ko nta ndwara mfite nakwanduza hari sida hari n'izindi ndwara nyinshi ese ubwiwe n'iki ko izo ndwara ntazifite ese ngiye nkwizeye nte urumva yahise agira ate yahise amera nk'umuntu ukangutse arambwira ati atuzi ko ibyo bintu nari nabitekereje ati nta n'uburyo ngiye nari nazanye bwo kuvuga ngo ndikingira arambwira ati rero ati n'ubundi ntabwo ndi bukureke ngo ugende urumva ngiye nabikoraga ngira ngo mukange wenda kuko n'ubwo bwirinzi ntabwo yari yagendanye ahita ambwira ati igende tubyihorere arambwira ati oya ntabwo ndi bukureke wowe ikintu ngiye ikintu ngiye gukora ngiye gutumizaho test zo kwipima gupime nanjye mpime ubundi nidusanga nyine ari negative nta kintu uri bumbwire yego niba namubwira ati basi ukoresha akantu k'akashashi ese ubwo umuntu yaba ushaka kukwangiza atazakugira umugore by'ubikingirizo aba abyitayeho ntabwo aba abyitayeho ampurise umuntu mutigeze none umuntu uri kubikubwira nagufarusa ngo ngiye naragukunze ngo kandi ugomba guhita ubikora ntabwo urwo ngurwo ari urukundo ntabivuga ni nk'agato na mbwene ndumva n'imirimo y'agahato ni ku ngufu nyine arangije ubwo atuma umuntu arahamagara barabwira bajye kumuzanira udutesite mu gihe twa dutesite tutaraza atumye umuntu amaze kuvugana nawe ngemba ndavuze se wahamagara uriya mugore wa bosi wanjye ko wenda we yantabara ko wenda we yantabara cyane cyane ko ino bizinesi ari iyiwe we yankura nyine muri iki kibazo ndimo urumva ngewe telefone yari iri mu ipantaro nari naje nambaye tuturuka inaha i Kigali tugiye Musanze yari iri mu myenda ngenda nsingira ya pantaro nari nambaye nkuramo telefone mu gihe ngiye gukompoza ya nimero wa wa mugore nyine bose wanjye wa mugabo barambonye ahita aza aransingira ya telefone arayinyaka ayikubita hasi ntahamagaye nari ndi kureba amazina nyine ngo muhamagare muvugishe ya telefone ayikubita hasi amaze kuyikubita hasi ahita ambwira ati nakwihanganiye ugira ngo kubikora byananiye urumva ngiye nari nambaye ubusa yahise amfata arampirika ku gitanda atangira kuza anyegera noneho mu kuza anyegera ntangira kugira gute ndavuge noneho bindangiriyeho ubuse mvuze induru nkora iki mu gihe anyegereye neza atangiye kumfata turi kurwana ahita agira gute duhita twumva umuntu arakomanze ku rugi mu gukomanga ahita ashidukira hejuru amaze gushidukira hejuru ahita agenda gukingura arebye asanga ni umuntu bari bohereje azanye twa duteste ngo badupime ubwo aratuzana atuzanye
ndamubwira nti rero nge ntabwo nkwizera reka njyewe mbanze nkupime wowe tubanze tugupime turebe niba uri negative cyangwa uri positive none nimara kugupima nanjye urahita umpima wa mugabo njye ariko mubwira wagira ubwoba bwo kwipima arambwira ati oya reka tubanze wowe ibi bimpaka ndamwese kubera icyo ushaka ko ari njyewe biheraho ubundi ko ari wowe unkeneye ni njyewe ngukeneye njyewe ntabwo nkwizeye njyewe reka mbanze ndebe nizere neza ko umuntu ushaka kunkorera ibyo bintu ari muzima noneho nyuma nanjye urahita ugira gute urahita umpima ariko njye namaze kuverifya neza ko umuntu nkeneye njyewe ari muzima ubwo icyabaye ni iki muri uko guharira dushwana mbwira ndabanza ngupime nanjye nahise mbyanga ndamubwira njyewe ntago wambeshya ngo unjijishe ndabizi neza ko ushobora kubanza ukampima wenda wasanga ngende negative wowe twakugeraho test gatinda kutwereka igisubizo warangiza ugahita umfatirana igisubizo kitaraboneka kuko njye wamaze kubona ndi muzima ugasanga nyuma igisubizo kigaragaye ko urwaye kandi njye wamaze kunyangiza ubwo icyabaye ni iki muri uko gushwana twanze buri wese yanze ko abanza n'undi yanze ko abanza nibwo yahise agira umujinya bya bipima bitereka ku ruhande ahita aza nsatira muri uko kuza nsatira arambwiye ati nakoroheye nakoze ibishoboka byose ngo nkubere umwana mwiza ariko ukomeje kungora reka nze noneho mbikwereke ko bitananiye nanjye ndavuga nti mana yanjye ibintu byose nakoze byanze ndi kubivuga ku mutima ibintu byose nakoze byanze nagerageje kumubeshya beshya ngo ndebe ko wenda namucika aho bigeze nanjye wa mana we ngiye gukoresha izindi mbaraga gusa cyo niba uri imana undengere mve mu maboko y'uyu mugabo umugabo mukuza satira nanjye nahise mvuga nti umva kama mbaya mbaya ni ukurwana hasi hejuru buriya uzatinye warungurutse nishaka mpfe ariko mpfe hari icyo nakoze ntawe turarwana nyine umugabo ageraho ariyambura atangira kujya amfata niyambura ikintu nakoze ni iki njye naravuze nti ntayandi mahitamo reka mvuze induru nubwo ari kure ndakora ibishoboka byose induru igere hanze muri uko kurwana nanjye yiyambura nanjye mvuze induru ubwo narwanye nanze kuva ku izima mvuze induru mu gihe birangiye ku munota wa nyuma imbaraga zicitse twumva umuntu arakomanza ariko mu gukomanga ahita anagira gute urumva wa muntu azana uduteste ntabwo wa undi ntabwo uriya mugabo yahise agira ubwenge bwo guhita yongera ngo ashyiremo urufunguzo yasunikiyeho urugi bisanze rumva muri uko kurwana rero umugore yaraje arakomanga ari gukomanga ariko anakomanga ani asunika urugi ahita yinjira aratwinjirana mabuja aba aratwinjiranye muri uko kutwinjirana wa mugabo yahise amera nk'umuntu ukozwe n'isoni rumva yari yamaze kwiyambura nanjye ndacyambaye kwa kundi atangira kugira isoni arahaguruka nyine arandekura atangira kurebana na mabuja aramwegera mabuja mbona arimo nyine amubwira arakaye asa nk'umuntu uri kumubwira ati kuki uri ikigoryi kuki umwanya wose byageze aho umuntu avuza induru bikaba bitangiye kugera hanze abakiriya bamwe na bamwe bakaba bari kumva induru iri kuvuga ariko gute ushaka kuneza abayobozi ngo unteze leta k
ko ibi bintu nta uzi ko bikorerwa hano. Ubwo icyabaye ni iki? Uwo mugabo muri uko gushwana na mabuja, nyine mabuja ari kumutonganya, mabuja yahise ahindukira ahita aza kuri njyewe. Arambwira ati niko nagukuye ku nzira, nkugirira neza, nguha akazi, none utangiye kunyereka uwo uri we, utangiye kuzana uburaya muri bizinesi yanjye. Ninde wakubwiye ko muri iwanjye bahasambanira cyangwa ariho bororera indaya? Njye yigira impyisi yarantonganya ati nati ntago nari nzi ko ari gutyo, uteye iyo nza kubimenya ntago mba naragufashe ngo nkuzane hano hantu. Urashaka kunyicira bizinesi wa ndaya we? Ibintu byinshi nyinara aranshitinga, aba ari njye wabishyiraho. Njyewe ikintu nakoze ni iki? Nta bundi busobanuro nari mfite, nta n'imbaraga nari mfite zo kwisobanura, kuko umwanya wari ushize ndi kurwana n'iyo ntambara. Ntabwo nari mfite umwanya wo kujya gushyogoranya na mabuja wanjye. Yahise ambwira ati ndavuze ngo ambara nsohokeraho. Ndamubwira se urabona ndi butaye gutya? Arambwira ati umva ambara umanuke ndagusanga muri parikingi. Ubwo icyabaye ni iki? Nahise nambara ndasohoka ndamanuka nyine njya hasi musigana na wa mugabo. Wa mugabo ari kwambara, ngiye ko nambara namugenda ndi kumanuka, mabuja nawe ari kumanuka inyuma yanjye. Ubwo urumva wa mugabo yahise asigara hejuru. Mu gusigara hejuru rero ubwo mabuja yahise amanuka arambwira ati niko ko naguhaye akazi nkwizeye. Uhindutse ute? Ese aya niyo mabara mujya mukora mukishushanya ngo mwabuze akazi, mukigira abana beza kandi murinda ibintu byinshi? Nyine yahise nyine yumva ko ari njyewe uri kureha abakiriya baje aho ngaho. Arambwira ati ahita amereza ityo, arambwira ati ndavuze ngo hita utega utahe, ugende ubanze witekerezeho, numara gutekereza ubwenge bwagarutse ku gihe uzampamagare umbwire ko umeze neza kandi witeguye gukora akazi neza. Ubwo nyine ariko njyewe akimara kunuka gutya kamitike kambwira ngo ni ntahe, njyewe nahise ngirante, njyewe nahise ntekereza ndavuga nti ntabwo umuntu yaza ntuka kuri aho kugira ngo antabare, kandi ari we wanzanye, ari kuba nari n'umukiriya uri kunsagarira atari njyewe uri kumurwanya, ntabwo nari kujya kuvuza induru kandi njye ndi kumureha. Ibyo ari byo byose ashobora kuba ari ko kazi yari yanzanyemo ko kuncuruza. Nta yandi mahitamo nari mfite. Ubwo nyine akimara kunsezerera nahise ngirane, nahise mfata umwanzuro ndavuga nti reka ntahe uko nguko byagenze. Yes, arakoze cyane kundefanda cyangwa se kundepana. Icyo nababwira mwe mudukurikiye, hari ibintu ubundi mu mibereho yacu isanzwe biba bigoye kubyumva, icyo ni kimwe. Hari n'ibiba bigoye kubifataho umwanzuro, icyo ni ikindi. Hari n'ibiba bigoye kumenya uko wabitangira n'uko wabisoza, icyo ni icya kabiri. Ndabona igicuku gitangiye kutuganza. Nshimire cyane umuvandimwe wemeye gushira amanga akatubwira uru rugendo rutanoroshye. Ndabizi hari uko byakomeje, hari abari kwibaza ati ese nyuma y'uko ubwo bigenze gutyo asohotse akamuhitike muri iryo joro, ntihari nijoro ijoro ryari ryaje? Bwari bwije, ari Musanze akeneye kugaruka i Kigali. Muranyihanganira nta gushusho mfite aka kanya riri gukomeza kunkundira, ndabona ikirere cyatuganje. Ubwo nibinkundira tuza ni mu byishimiro cyangwa se mwumva ubuhamya hari icyo buri kububakaho. Ubwo tuzakomereza ku adusobanurira ese iryo joro yaraye i Musanze, ese iryo joro yaratashye, ese uyu mugore wari ugiye gukora mwebwe deja mwanamaze kubyumva ko yaragiye nko kumucuruza, ge niko nabyumvise. Ariko ubwo mbararekeye ko mu buhamya mu gice cya kabiri tuzumva niko byaba byaragenze. Ariko ubwo munyemerere, ntabwo ishusho rikiri kugaragara neza kandi nifuza kuba amashusho ameze neza. Reka tugushimire kuko witanze kano kanya kose kangana hafi n'isaha irenga tukaganira, sibyo wakoze? Murakoze cyane. Kandi ngushimire ko wahavuye amahoro. Ubwo nizere ko nitugukenera tukumva ko byashoje, naho uyu mugore ari kano kanya no kureba icyakorwa, byose tuzagenda tubibanye, sibyo? Komera kandi. Murakoze. Umukobwa mwiza rwose, giyewe nugira ubukwe nzabutaha. Abantu mukurikiye Dream TV, uyu mukobwa nta kibazo yahuye nacyo, yahavuye amahoro,
nabamwangirije hariya mutagira ngo yahuye n'ibazo hari abantu badakunda abantu bangiritse batana bitana baturutse ariko ameze neza cyane wakoze yego ndashima imana mukuri subscribe izi videos zirakomeza kubageraho mbere y'abandi turakomeza kugenda tubana mu buryo mucyango ubundi n'ukuri rugamba arabakunda ubwo naho ubutaha imana birinde kandi bishime see you ciao ciao bye bye.